Gasogi United. Terekamo, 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 terekamo! Ndani, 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 ndani! Gasogi United barayirata, bayirekura mu mashoti. William Togui Mel atereka umupira mwiza bawukuza mu mutwe, barongera bararwana neza cyane. Gasogi United bamura umupira, ikora icyo bita contre-attaque. Danny Ndikumana azamukana umupira iruhande rw'ibumoso, arawuzamukana, aterekamo ibaho nziza cyane, namba 8 mgongoni. Gasogi United, Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza akimara kwinjira mu kibuga terekamo igitego cyiza cyane cya contre-attaque. Ndani, Gasogi United 1, APR 0. Contre-attaque mbi cyane hano, contre-attaque ya Gasogi United imeze nk'ibisasu bya Irani, contre-attaque ya Gasogi imeze nka za missile zirimo koherezwa mu burasirazuba bwo hagati. Kubita contre-attaque hariya vava cyane, tereka mu izamu y'abantu babiri bonyine, Ndikumana Dani ndetse na Ebenezer. Rangiza, rangiza, rangiza! Gasogi 1, ikipe ya APR 0. Ariko APR batera umusore bararyamye hasi hariya, bari banze gusifura. Ariko byari byo yanze, yabahaye avantage, yababwiye ati ntabwo ari umuntu bakubise ku mutwe, yayibonaga umusifuzi yayibonaga, ntabwo yari dangerous faute bamukoreye. Urumva iyo bakubise cyane cyane nko ku gice cy'umutwe nibwo umupira wahagarika. Ariko Ruvuyanga ni uko yatanze avantage kuri yatanze APR. Avantage APR, imara umupira imara umupira umunota umunota cyangwa umwe n'igitego cyari kigiye kujyamo cya William Togui Mel nuko Umuzamu akoze save nk'ebyiri. Umuzamu akoze save ebyiri, ndetse n'umukinnyi wakuriyemo umupira ku murongo William Togui Mel yari amaze kuwuterekamo neza, byarangiye akuramo ku murongo. Ubwo rero ntabwo yari gufata avantage yindi ekipe ngo ayihagarike kandi yari yayitanze kuri APR. Yasifuye neza cyane. Nibyo, attention, reka tureba APR. Ngonga pasi hariya vava cyane hariya na Denis Omedi, ngonga pasi na Ishimwe Abdul, acomeka pase na Yunusu, pase Kagege, pase Yunusu, pase Kagege kwa rw'iburyo hariya. Attention, reka turebe, acomeka pase vava cyane hariya na Hakimu Kiwanuka, agonga pase, barasubiza inyuma hariya kwa Yunusu, pase hagati y'ikibuga hariya kwa Sekiganda Ronald, Ronald Sekiganda acomeka pase vava cyane na Ishimwe Abdul, Abdul Ishimwe, Ishimwe Abdul acomeka pase nande na Denis Omedi, pase kwa Abdul, pase kwa Omedi, pase vava cyane hariya. Attention, reka turebe, arayicomeka hariya. Attention, reka turebe, yari yaraririye William Togui Mel. Iminota imaze kuba 77 ishyira 78, Gasogi 1, APR 0. Ndabamenyesha ko ahantu ari hose ugiye guhahira, jya umenya ko uwo mucuruzi iyo umuhahiye amafaranga guca haba harimo n'umusoro wawe, si ibyo Ruvuyanga? Iyo ugiye ukabwira umucuruzi ati nakunze uyu mupira cyangwa nakunze iyi shati, ukamubwira ati nangahe, akabwira ati ni 40,000, mukanegosiya, akabwira ati urampa ukamubwira ati reka nguhe 35, akabyanga, akabwira ati gira 37. Nibirangira mwumvikanye, iyo shati ukayitwara, muri ya 37 yaguciye haba harimo umusoro. Cyane. Kuko aba azi ko azabisorera. Cyane. Noneho rero iyo amaze kuguha icyo washakaga akakiguha, wowe ntumusabe fagitire ya EBM, menya ko uwo musoro awubika mu ikofi ye. Uwo musoro awubika mu ikofi ye. Awubitse mu ikofi ye rero, ntuzagendera mu isanduku ya leta ngo ugire icyo ugufasha. Niyo mpamvu ahantu hose ugiye guhahira jya ubasaba fagitire ya EBM, kuko umucuruzi nta mpuhwe agufitiye. Cyane. Sibyo? Nawe arashaka kwiteza imbere ku giti cye, ariko bajya bakora n'amakosa abacuruzi bakanyereza umusoro. Bakawukwepa. Bakawukwepa, bakawunyereza, ntibawutange. Fatanya n'igihugu kugira ngo amafaranga yose wasoze yagere mu isanduku ya leta. Cya kabiri, wari uzi ko nyuma y'amezi 3 usubizwa 10% y'amafaranga yose wasoze? Rwanda Ukongera Revenue ukayaguramo ikindi gushimira. kintu, Reka niba gushimira. Ni. Ishimwe Vuga ngo yuko warakoze. wasabye fagitire za EBM, warakoze cyane. Kwiyubakira igihugu. Nawe akira irindi 10% naryo uriguremo icyo ushaka. Nawe witeze imbere. Nawe witeze imbere. Adare Venese bagira ikosa sha. Kanda *562 Abantu 2 urwego. b'imfura cyane. Ujye muri Tengamara na Tenga Promo, ubundi witeze imbere. Yes. Kabisa. Ruvuyanga, umunota. Iminota yo imaze kuba Muda unayoyoma kidogo kidogo, ariko haracyari iminota. Haracyari iminota. Kandi buri 10 ngo match irangire. 10, iminota 80. Iminota 80 mu kadomo. Kongeraho, barongeraho nk'itanu, 85, 15 ni myinshi muri football. APR inganyije ibonye igitego cyo hanze byaba bifashije, kuko wegorera cyakora hano. Cyane, aho igoro yasezereye Mukura Victory Sport, yatsinze Etincelles 2-1 i Rubavu, igeze i Huye bayikubita 3-2 irataha. Aho igoro yasezereye ikipe yindi, yasezereye Marine, sibyo ra? AS Kigali kugira ngo ibe yakinnye na Gorilla, ndumva ari away goal, ni away goal. Urumva, attention. Attention, reka turebe Gasogi ari Ebenezer arabacyabica kona rw'ubumoso. Ebenezer, pasi hagati yo kibuga ariya kwa Byiringiro, comeka pasi hariya na Mude Yakubari, agonga pasi anga. Attention, reka turebe, hanahana neza cyane hariya hasi, ikipe ya Gasogi barawutakaza, acomeka pasi. Attention, reka turebe, ariruka hariya Sheji Burire Watoro, biracyakomeye, muzamure Yandere arawufata. APR sinzi kwikibona. Ewewe, dore igitego kitagombaga kuvamo! Watara umupira ushakira mu maguru, awutanga ugeza kwa Hakimu Kiwanuka. Kiwanuka, umuzamu Leandra arawumutanga, awukura ku kirenge neza cyane na Usama. Oh, gusimbuza kwa Gasogi United. Kabisa, Gasogi United nimero 27 akaba asohotse mu kibuga. Ni kuri APR.